Ntitukarwanira iby'isi rero nyine ni wayibonye. Oya ntitukabirwanira iby'isi ni ubusa. Neza ntitukabirwanira iby'isi kandi ari wowe ubyirata. Jabo ndi mu kiganiro abantu bari kukubaga ngo uri kwiratana imitungo wowe. Yanjye ariko nashatse. None kandi ariko muri bino bintu kandi uzi ko iby'isi ari ubusa. Oya ariko byibura abasize icyo nsize. Naroze ubwo byibura ukakubwire nk'ubu ngumpfuye. Ntago umugore ajya kubajya kumubwira ngo byagenze gutya ngo umubwira ngo va mu nzu. Ikintu kirimo cyabaramo n'umuri yahita amanuka. Akajya gucagiga nk'abari nawe. Umuro akazaba ushaka yitonze. Telefone zena harya ntabwo urawugezamo. Ipoto yarahageze. Ibitunguru biri heze. None warimo kuvuga ngo iki? Yewe nabibonye ukuntu umuntu yicaye muri salo ndegamira ku ntebe abantu bagiye kunkorera numva nabi ngabije nagiye nabirimo n'amagi ngabije nasanze nawe uhari kandi nawe uhari negereza wa musore ngo nkorere inzara wa musore agiye kurangiza umuntu umwe numva nagiye kuzenguruka ndasohoka mbona ibihu by'umweru mbwira umugore wari wicaye hanze namubwira ngo wareke tukicarana mbona ntabwo nduzi kubera narinze aho musize nzangira ngo musange ugeze hahandi rero noneho kugenda biranana ikintu ni wavuye kuri sambarirwa n'igiriye uri bigera hino ntabwo nari nduzi hoya nari kugenda ariko naruzi ariko kubera ko gahanda nari ngazi ko nari kugenderaho noneho ndagije abagize amahirwe ntiwagwa Gabanya umuriro. Nabonye umugabo wari uri kumwe n'umugore bahagararanye. Akagaze kariyongera. Ni gaze zose. Zingana gutyo. Ikintu nzi namubwiye. Nuko namubwiye ngo wamaye ubufasha. Sinanamuzi sinanamubonye gusa nuko mu bihu narindi kubona by'umweru. Nabonaga abantu babiri imbere yanjye. Ndoga ati ni bamubufasha. None suri kujya. Ubusa pe niko bambazaga none suri kujya naringiye harahiya none biranze none mwamamagariye amanda se baramuzi bari guhamagara ngana hapo ni n'abana beza nigize ngo barayikwibye abantu nahaye telefone bakaguhamagara umuntu uzi telefone ari kwigendera ndakora na password yaririmo ngo ngwino ngufashe ese ko password yashiramo uri ndi hano ngo password nishyiramo yego ayishyiramo geza ngo ngeze hano n'ubundi yaririmo ariko kubera ko nari maze kwikoresha ritarajyamo kubera ko yo nakaze kurande sijyamo nagize ngo barayiye utanagira ngo ntabwo nkajya numva ari kwivavomanga wagira ngo umurimo mw'umwere kuko ngo amanda we ngo duhamagaye ngo naze ngewe nagize ngo barayibye munyabugo gwari uzi ko umuntu akwiba kuri telefone akagenda yitaba noneho namubwiye ati se mpereza uwo mumama muri kumwe kugira numve ko atari umujura atayibye bigenze bitese mu gihe ari kunsobanura arakubye nahise njabuka ndavuga ati hanagura munshakira ikintu ntega mubaniza ikiremba bita pfunyika gutya mitamanuka kuri iyo bayiba ariko ntarwara ntacyo bira ko bitwara nyine nge nagize ngo barayibye kuko kurwara twagiye ari muzima ntabwo natekerezaga ko arwaye nta burwayi bambwiye kuri phone bambwiye ati banguka urebe uyu mumama ameze nabi nuko utabyumvishije nubwo nari mumye ariko nanjye kumva numvaga ndi mu yindi sinzi aho narindi sinzi n'ukuntu nicaye hahandi munsi y'urwegura wayishisitsemo kuriya gutya tuba tubonye kamana ahandi nibo bahasize kubera uri mubonye kamana byagenze bite muri mu bwire amanda yewe nge ntabyo naje mucaho kuko abantu bari hagati kuko neza uko ari muri salo bahita bavuga ati uriya se wandi mwazanye muri salo baransinyara mbona bamushungereye yicayemo ahantu mugende kubwira umuntu ngo mamagara kamana ngati wanza ari moto aho ngaho ngo wowe ngo umpamagara kandi azashaka kumbwira akimubita amaso arabonye madamu wawe asigara moto zirega
bigenze bite se ko mutambwiye bigenze bite kamanaga Banza magara Nyamabondo nuko yari yamubuze banza ruko wamaborotse. Naramuborotse. aramuborotse Aramuhamagaye tu. Kuko ntabwo byari. amuborotse Kamanaga atesha umutwe hamagara na saa 3 za nijoro. azi kuryamanye n'umugore Saa 3 za nijoro naguhamagara rwose kujya kubukubara kubwe ngo wakintu we ngo wakiwe. bikaje icyo ni ikinyabupfura Nicyo agira. umugore amaze imyaka myinshi agatana n'umugore yibagiwe keyo shaka mananga niba ari umuntu wansekeje nanazamutse nibaza abari muri babandi ariko bwe n'ababagara Mutara ijya gutamana. hehe Ariya hi. nari nkurandase abantu bagenda banyitegereza kandi wari wayihindanyije twaje hano ukajya undangira aho imyenda iri muri cya gikapu abahindura Iyo yambara ikize. Iyo se niyo ni ari kuhindana uzi cyuya wowe narindi kubira. Ubundi iyo umuntu banza agiye gupfa atutubikana cyane. wari ugiye gufasha mu buzima bwanjye Oya ntabwo nigeze mbyiyumvamo iyo urupfu nari kubikubwira. Ntabwo narindi ukagera Rego umuntu ari gupfa byiyumvamo wowe mu bantu. Nagiye kubona mbona icyuya kiratutubikanye kitari gisanzwe kinutukana. Ariko mu gitondo nawe urashaka kuryama. Wabyumvise? Umuntu abaraduhamagaje kudusura. Arabaza ngo hari iki? Ndagita muri mudamu kuko ndabata bwajya kucyuriza amazi n'inywere. Ngize amahirwe numva arashaka kujya kwifotoza. Ubwo nyine biragira. avuga ko ashaka kujya kwifotoza mva ko afite imbaraga ndashaka ahubwo kugira ukatiza inyanya ariko iyi wayivanye muri gereza Azanye. Muri gereza we naziguriye. uzi wayiguze iyi wagira ngo Nawe mugura azimuri nawe nazitumye hano sizo nazimutumye. Ningewe wayimenye sinzirike zogeje zose irakomeye Yavukange wayiriye ari ku isahane se. Ntabwo imbeba zayiriye. ayiriye se uko hano haba imbeba Shahane imbeba ariko ni umugore wazizanye. uhe Wowe ngo waze ku Nyamasheke. wowe se ko wagiye wazanye zingahe yego Oya ngiye narye sinjye nzana imifuka. ese njyana n'imifuka ngo ibiri mwimbere Nyamabondo bamuha isambu imifuka agahita atahe imifuka nzana haba harimo imbere Ahubwo urasamba yandashaka kujya kwidekarira muri iyi minsi. Ukuntu yari apfuye amaze kuba inzobe we. ese umugore wawe yari igikara Nyamabondo Kwa nyine yarapfuye amaze kuba mwiza we ibiryo bimaze gutunguka n'amavuta we. Ayindi hantu ntabwo nigeze nagira gukora. Kandi hari akazi shaka. Emenya yawe ashaka ko mukorera. Umwe bita Sorute ashaka ko mukorera. Sorute akagati pekeza na boss arimo arampamagara ambwira ati rwose ati watinze. nisanga aho akuvura Bora hejuru si barasiriye. ntabwo biranze kurubana Seriye se? abaye saa 3 zigiye kugera abaye saa 2 harabura 20 abaye saa 2 harabura iminota ingahe buriya nyine yiba abaye saa 2:43 harabura na 43 harabura 15 Ngo jehe. ntahe Uzo ta saa 3. njyewe se dore se niba ndivuye guhishiriza ukabona ibyo kurya ntabwo ndi Ntabwo butahe ugenda utariye. nariye njye twari ku gisubizo njye na gihozo Ahubwo gisubizo mwariye y'ibiki. twariyeyo ibiryo ibiryo byinshi cyane yaruye ibiryo bisanzwe ashyiraho inyama z'ibinure ziriya nyama zabo buriya ni ko n'iz'ingurube
wagira ngo Ateka nakabenzi akabenzi. ntabwo ari akabenzi nese ko hari ibintu uri zose none bukaba ari butonya cyane simbizi iyo wiyakira isambaza se Nazo zo yazaruye. bazishize wariye nk'abatinde Abatindi. Nibo bahura buri kimwe cyose. buri kintu cyose abonye akatava ngo n'ikimukimbe ngo n'ikimugwewe ngo Yari ari kwiyarurira. akatava ngo wewe Nyamabondo shari yibagije uburyo atemagura hacara nyamabondo kuri bon appetit nkaje wagiye We witura yarura byinshi biki. Bimwe. ejo natumye urya inkoko hehe kwa cya gisaza ubundi ntabwo nayibona wera nko wayihenera guhenera gute none wabanza ukayihenera nyamabondo kuri TikTok yanjye rero uburyo nteka inkoko iwanjye sindabibona kuko narakuforowize sinzi impamvu nabibona rero ubwo uzayiteka ejo ubinyereka utazi wagise n'ubundi ngura yihari nakusa nayo isize yagura inkoko zo muri firigo nanjye nyine nyigura n'imbisi nyibagire nziza nyibagire cyangwa iri maboko ayinyoherereza nyibagire i Kigali ziraza muri firigo ze zigira ikihe kibazo kitanoroshye itonde ujya kuryama utariye hano ubushyuhe bwagaze ntabwo urimo kandi hari ahantu nakinze ntabwo dushare vandarateri Kuri wowe ujya kuyiterura tukayizana muri salo. Ukihuye. ya vandarateri iyo kuri TikTok iba inyuma y'igitanda iba imbere y'igitanda kaneka ibiryo rero bibihire Nyamabondo ajye yirirwa nserereza nta biryo bimbihira ngo nta mugabo wabona ntuzi no guteka Iyo byitekereje. nanjye nashakaga ngo ateke nahamagaye mama wa telefone yaga kuyifata ampamagara muri umuntu wanjye amume nawe bari kumwe mama ari kwita mwana ubwo agiye kubyara niko ahita avuga we yego gusa namubwiye umunsi ndizamufata azakora hano akore n'izi ntebe menya azazigezayo akagira ugira imbaraga iyo ugiye kubyara urakora ubu no mu buzima busanzwe urimo urasanzwe ameze nk'ikinyogote arazigira imbaraga nk'iz'ikinyogote uzarutuvoma ni hariya hepfo ahepfo arazitererana akazizana agakoropa akoza ibyombo agafura akantera ipasi imyenda ndi bugendane byenda byose niwe wabifuza cyane twari twifite n'umumama wadufuraga twajyaga twihera amafaranga nawe yo kwirira wa wundi shawe wa wundi nese ko atakizi none ntabwo ubu kankwereka none kuvuga ngo ure umuha 5 gufura urumva afuze buri wa gatandatu ni 20 kandi atavomye atanatetse Yaranavoma. yavomaga yo gufurisha Oya, ntayafurika. Hari n'igihe yozaga n'ibyombo. rimwe na rimwe nose nabo wambayemo ikibogisa Ni umukecuru. umwana ni umugihe nese ko wagenda nakora wambaye cyangwa bogisi ariko amara uzi ko wifungaho ariko fungure none fungura umuyaguzi nibyo byiza rero iyo rito nayo ubishyiraho fungura gutyo rwose iyo rikiri inyuma rwose kandi ashaka gukaranga muri iyi safuriya niyo mpamvu aho karanga hose nawe bireba wambwiye ngo ndakaranga n'ibishyimbo udushyimbo ku ruhande yabaye nk'isutivuye sote wagira ngo ni intuza cyangwa se ufite jebeka ngo ukunda ibere harya nyuma cyane twumve nkunda ibere ako uyu mugabo avuze ngo akunda ibere njye naba numva nifitiye isoni ziki bose nta mugabo murahura ngo abyonke nkorana bangahe nyine iyo ugize Byonka cyari mwiki. uyu nka wa mugabo w'umucanga ngo umugabo bavuga mu mucanga nini Ubwo se cyangwa wawe utwara imodoka. wajya umbabara koko nyama uzi ko uzambuza isoko
ese umugabo we n'uwo umucanga atonda umucanga wari mu modoka yiwe